N'icyo wakoze rero wavuga ngo Wagiye ngaho ahangaha. Igira ahangaha. No kuntega se. Akuba Urariga ahantu hose twavuye ngo wowe jya hasi nyine. Njyewe njye hasi. Jya hasi. Cyangwa wowe urajya hasi. Wowe urajya hasi. Ni iki ngiki Adamu yapfuye n'umugore wa mbere yamubwira ngo ajye hasi kandi Adamu ashaka kujya n'iryari umugore yagiye hejuru. Aho bereye ikigoryi. Ubwo si ibyo ngibyo uri kumva bihuriye he n'ibya Adamu. Okay, njyewe nkubwiye ko nkunda pozisiyo zo hasi. Jya hasi. Warandongoye cyangwa ntakurongoye? Warandongoye. Gute se ngiye gute duhagana gutya nkaho turi imfubyi? Turakundane dukundane. Ntabwo mbizi. Ntabwo ukwinjije. Ntabwo nubwo ushobora kumfata umuyunguyungu. Ntabwo mbizi. Yego. Ntabwo mbizi. Icyo utazi, nicyo utazi. Turakunda. Nyine se nyine ho jya hasi ngire bava n'igenda. Turashize none. Njyame hasi. Basi tujye mu cyumba. Ngiye meza. Gira hano. Aha ariko uvayo hano. Wowe jya hasi nyine. Njyewe njye hasi. Jya hasi. Cyangwa wowe urajya hasi. Wowe urajya hasi. Ni iki ngiki Adamu yapfuye n'umugore wa mbere yamubwira ngo ajye hasi kandi Adamu ashaka kujya n'iryari umugore yagiye hejuru. Aho bereye ikigoryi. Ubwo si ibyo ngibyo uri kumva bihuriye he n'ibya Adamu. Okay, njyewe nkubwiye ko nkunda pozisiyo zo hasi. Gira vuba vuba nkiyandikira. Wanakipfunduje. Washyushye pe. Ngiye meza ngo ubona hari ahangaha hari inzu uri kubona ahangaha. Hano ni mu ishyamba. Mu ishyamba. Kitariho ntibubwize ukwite. Nakwanga. Urabizi nawe kuri mwe ntabwo nakwemera. Ntabwo wabinkora. Ndabizi ko ndi mubi ntabwo wowe ntabwo wabinkora. Uretse wowe wenyine wowe wanyemera wenyine. Nakugiriye impuhwe ndagukunda wenda batangiye. Ryama hasi ngurongore uve mu nzira. Kuko ndyamye. Kuko ndyamye ndakugeze ntarimo. Oya basi wigenda. Ngo kutaryama. Cyangwa umbomore. Umbomore. Ushaka kumbomora se? Urukwambo mbunzabunza. Hari abashenzi bari batubonye ariko zirangagi ninjye uzorora. Niwe uzorora nyine. Akira twikomereze mu nda. Gira vuba vuba ubundi wowe uko ukiri gutinya. Gira vuba vuba nyine. Ubundi kunyirukansa bite bya wanyishyuye angahe? Nakwishyuye. Angahe? Tukezanye ni menshi. Jewe ntabwo mu gihugu. Ese wambabariye babarira. Imbabazi ariko mana yanjye. Ubu se ufite umukunzi koko? Ubu nshaka kubamura ubyange. Oya ejo basi. Ntabwo sinikita. Ejo ni ukuri n'ujya n'ibyago. Oya wigenda. Gira vuba vuba. Wabuze kugira uzi ko ibintu ngiye kugukorera bijyanye n'5,000. Wagize nkabyikorera ko nta kintu mfasha. Rwose Nikita ngoka nigende. Oya basi aho kugira ngo nyange ndabizi ko ndi mubi basi reka tubikore. Nyine kwa nyine nkuremo. Nyine kankuremo. Ugira gake ndacyari isugi rwose. Nanjye ndacyari impanzi. Wumva ugiye ku Nese undi wihanganye tukazabikora ejo. Reka ngusudire nanjye umanzure sibyo? Okay ngaryama none ngere ndagiye. Ugiye kunyirongorera se? Nyine kankuremo uzi kumbaza kukuramo. Si ubwo wambabariye. Okay ngati bikore none ongera. Nika nkuremo ako se wa ntabwo uraroringa ko umukobwa ra kubura amasha. Subwo wambabari. Ushatse nzi ko nawe ubundi uzajya mu nkwereka. Aha igira. Gira ngaha. Basi tuzabikorera sibyo? Suzi ko ngukunda. Akunda nyabengisha ubwo ngo umeze ukabyanga jyama hasi. Ukuri ndagukunda basi mbabaranga kwinginze. Ego basusu kumva. Iya ntabwo bakotiye kubikora wowe ndagukwanga sibyo? Iki kintu tuba tugiye gukura ni ikintu cyerekana ko abantu bakundana. Rero none nganga amabere yawe sibyo? Ni meza sibyo? Kandi we nanayariyibye sha. Atuma nkunda ibintu byawe byose guhera hasi guhera ku inogeye byose. Biza ku musatsi. No mu gutwi ahantu hose ndakunda. Tubyihorere. Ryama neza sibyo? Reka ndagukunda. Urankunda ndabizi. God have mercy upon us. Ngaho jya. Kano kabere sheri ngaho nanjye mise numva mbishaka. Ingo ubishaka? Umva se mwaka iso keza sha. Agakariso ni keza. Sheri tubikore nabi. Agakingirizo se kandi. Kuramo nyine. Agakingirizo sheri. Agakingirizo se kandi bigenze bite? Agakingirizo se kubera. Nakorera aho? Oya nanone. Oya. Nta kibazo ariko cyane. Yo kwa munzengurutse ishamba. Sheri aryo wabashiri. Nicyo wakoze rero. Wavuga ngo wagiye ngaho ahangaha. No kuntega. Urare ahantu hose twavuye ngo barane usenye ko nagakingirizo wijya muri menshi. Kiravanda byikorera. Oh my God. Kiravuga. Gira. Yego. Gira andebera nawe rwose. Ubusa nako. Uziko nakaboro katanajyamo mwana. Ni ntonya nini. Usi cyamo. Meza mariza amafaranga yanjye. Meza amafaranga ntabwo wenda ugendera. Mereza boro zanjye. Mereza amafaranga zikurye. Mereza boro wagira ngo ni uturisho tw'intara. Mereza. Urashize none.